sinzi wowe uko ubigenza gusa iyo nshatse kwaka service mu nzego za leta ntekereza inzira ndende ngomba kunyuramo imirongo miremire ibiro bitandukanye ngomba kwinjiramo ndetse n'umurundo w'impapuro tekereza wishyuriye uburyo wakoresha ntuzongere guhura na by'ukundi wifashishije urubuga rwa internet irembo koresha telefone tablet cyangwa mudasobwa yawe ubone uruhushya rwo gutwara ikinyabiziga icyemezo cy'amavuko icyemezo cy'abashakanye urupapuro rw'abajya mu mahanga icyemezo cy'uko wafunzwe cyangwa se utafunzwe n'ibindi byinshi ya ku rubuga www.irembo.gov.rw ubu butumwa ubugejejweho na guverinoma y'u Rwanda hifashishijwe irembo.